Yesu ashimwe waramutse neza uyu munsi wanjye uyu munsi wawe ukubera umunsi mwiza urakoze kuba mu ijambo ry'Imana uzagenda ubyungukiramo umunsi ku munsi ikindi hari giye umari giye utabikora ariko ahogarukiye yongera ufatireho byose bidufitiye umumaro mu buzima ahubwo tubireka duhugiye mu bindi nabyo by'umumaro cyangwa se twabirangaranye ariko aho twibukiye turabyuka reka rero ijambo ry'Imana ntikabe rimwe mu bimwe mu by'ingenzi ujye ureka uvuga uti byarananiye byarananiye oya bindi bintu byo mu buzima se kubyuka ukongera ukabikora kujya ubyuka se ukajya mu kazi kandi udafite intege waraye unaniwe waraye urwaye umutwe waraye ufite ibintu bikugoye ariko kubyuka ukajya nuko ari iby'ingenzi nuko ibyo ukurayo bigutunga mu mubiri bigatunga n'umuryango wawe iyo dukora mu ijambo ry'Imana rero biradutunga mu mwuka kandi umwuka uri hejuru y'ibindi bice umwuka ugaburiwe uzatuma mu bugingo hamera neza uzatuma mu mubiri hamera neza rero kubera ko ibyo mu mwuka kenshi umwuka wacu ushonje tudahita tubona ibimenyetso dukunda kubirangarana umubiri ushonje mu gifu haranyeganyega kumvugiza intege nkeya noneho kihutira kugaburira kubera ko wabyumvise vuba ariko umwuka nawe ugisonza yewe ukananyunyuka rwose kamera nk'urwaye bwaki kiza kubwira ko umwuka ushonje nuko uzagira ubwoba bw'ibyisi nuko ibyaha utari ugikora bizatangira kugukomangira kugeza n'igihe ushobora no kubisubiramo umwuka ubushonje burya kugwa mu cyaha ni ukunyunyuka k'umwuka kuko iyo umwuka ugaburiwe ntabwo ibyaha ubigwamo uba ufite imbaraga zibirega ufite imbaraga zisimbuka imitego ufite imbaraga zibyirinda urakoze rero gukomeza kugaburira umwuka wawe tujye gusoma igice cya 28 kibamo impaka nyinshi bivugwa bimwe bavuga ati ni umwami usanzwe n'igikomangoma gisanzwe cyatira abandi bakavuga ati ni satani dukurikije ibyo avugaho uko yashatse kuzambuka ku musozi w'Imana ariko abo twakwita intiti zivuga butumwa cyangwa evangelical scholars bafite uko baba baragiye babivuga mu buryo butandukanye kandi bivuga mu magambo makeya kugira ngo bitumurikire cyangwa bitwekerere hanyuma dusome kiriya gice ariko nongere mvuge ko izo mpaka zikigirwaho sizo z'ingenzi wakuramo isomo ahubwo nyamukuru riri muri icyo gice ngo zimwe mu ntiti zivuga butumwa zifite imyanya itandukanye yerekeye umwirondoro w'igikomangoma cya Tiro bamwe bavuga ko imvugo yo mu gice cya 28 ari ibisigo cyane cyangwa ibisigo bihambaye hamwe n'imvugo y'ikigereranyo igamije gushimangira ubwibone bw'igikomangoma cya Tiro aba batanga ibitekerezo bumva ko ari igikomangoma cy'umuntu nubwo hari itandukaniro ry'ibitekerezo berekana neza uyu mugabo uwo ari we n'umwami wari uri muri umwami wari uri mu icyo gihe bamwe bavuga ko ari igikomangoma cyitwa Etbal wa gatatu wategetse kuva mu mwaka 591 kugeza ku mwaka 572 mbere ya Kristo abandi bamwita Itobal wa kabiri ushobora kuba yarabaye umuntu umwe mu izina ritandukanye bamwe mu batanze ibitekerezo bavuga ko ururimi rudashobora gukoreshwa ku muntu runaka ahubwo ko ari umujyi wonyine umwami akaba ari ikimenyetso cya guverinoma n'abaturage muri rusange hanyuma abandi bagatanga ibitekerezo bavuga ngo kuva ku murongo wa mbere kugeza ku murongo wa 11 w'iki gice werekeza ku gikomangoma cy'abantu umwe muri biriya bikomangoma tumaze kuvuga ngo ariko kuva ku murongo wa 11 kugeza ku murongo wa 19 bikerekeza kuri satani ubwe bakurikije ibihavugwa mbibutse ko izi mpaka sizo turi butindeho cyane icyakora abantu bakunda gucukumbura basoma rwose umumaro w'umunsi wanjye ni ukwitoza gusoma bibiliya ariko nanone iyo ufite inyota wifuza kumenya ubumenyi ni byiza gushakisha hirya no hino ahavugwa ibyo ngibyo ariko reka nongere nkubwire ngo ikidukwiriye cyagabura umwuka wacu ni ugukuramo isomo ryabwirwaga iki gikomangoma cy'Itiro cyangwa uyu mwami w'Itiro ariko ubumenyi bwacu mind yacu ubwenge bwacu twabugaburiza gushakisha ayo mateka no kumenya neza ibihavuga reka rero dufatanye gusoma iki gice kuva ku murongo waho wa mbere aravuga ngo ijambo ry'Uwiteka riyongera kunzaho riti mwana w'umuntu ubwire umwami w'Itiro uti uku niko umwami w'Uwiteka avuga ngo umutima wawe wishyize hejuru uravuga uti ndi Imana nicaye ku ntebe y'Imana iri hagati y'inyanja nyamara ariko uri umuntu nturi Imana nubwo ugereranya umutima wawe n'umutima w'Imana uyu ni umwe mu mirongo abahamya ko atari satani wabwirwaga bakoresha bavuga ngo kuko yarashubijwe ngo nyamara ariko uri umuntu nturi Imana bigaragara ko satani atabwirwa ngo uri umuntu erega urusha Daniyeli ubwenge nta gihishwe uyoberwa ubwenge bwawe no kumenya kwawe byaguhesheje ubutunzi ukuzuza izahabu n'ifeza mu bubiko bwawe ubwenge bwawe bwinshi n'ubugenza bwawe bwakugwirije ubutunzi maze ubutunzi bwawe bwateye umutima wawe kujya hejuru nicyo gituma umwami w'Iteka avuga ati kuko wagereranyije umutima wawe n'umutima w'Imana nicyo gituma ngiye kuguteza inzaduka z'abanyamahanga bateye ubwoba nabo bazakuhira inkota zabo zikumareho ubwiza bw'ubwenge bwawe
banduze no kubengerana kwawe. Bazakumanura bakurohe mu rwobo kandi uzapfa urupfu rw'abaguye hagati y'inyanja. Aho uzongera kuvugira imbere yo gusogota utindi Imana, ariko imbere y'ukwica uri umuntu nturi Imana, uzapfa urupfu rw'udakebwe wishwe n'amaboko y'amanyamahanga. Niko nabivuze, niko umwami w'iteka avuga. Nanjye nemeranya n'abo bavuga ko iki gice kibanza kibwirwa koko igikomagoma kitiro cyangwa umwami witiro, kuko biragaragaza ko ari nk'umuntu wishyize rwose hejuru ubwiza bwe, ubwenge bwe, bugatuma avuga ati nanjye ndi nk'Imana. Kandi igice cyabanje cya 27 cyatwerekaga neza uburyo uwo mudugudu wari warahiriwe cyangwa icyo gihugu cyari cyarahiriwe, ubucuruzi bwaragihiriye. Byakorohera rero umwami wacyo kwishyira hejuru rwose akigereranya n'Imana. Mbibutse ko umurimo wo kwitoza guca bugufi n'umurimo utajya urangira. Nta muntu ushobora kuvuga ngo njye naciye bugufi narahejeje. Abantu bashobora kutureba bakagira abo batugereranya nabo bakavuga ati uyu waciye bugufi, uyu we yishyira hejuru, ni uko nguko. Ariko umurimo wo guca bugufi mu mutima uhoraho. Kuko uko umuntu agize akantu keza ahita akongorera umutima we ngo ariko buryo uri igitangaza, ariko buryo uri hatari. Iryo jwi duhora dukirana naryo byibuza kubifuza kumva. Hari igihe umuntu aba atakibyumva nyine akumva koko ni hatari. Rero ni igitangaza ko umuntu yagira ubutunzi nk'ubu ngubu akagira umutima uciye bugufi. Ni umurimo w'Imana ukomeye ubakozwe umutima. Biradukwiriye guhora dutoza imitima yacu guca bugufi, cyane cyane hari ibintu turimo tugeranaho n'Imana. Imana yaduhaye ibintu, Imana yagupfumbatije amafaranga menshi rwose, yagutera kugira ibintu byinshi ushobora mu isi bikamenyekana bikagaragara. Yaguhaye se ubwenge, ubuhanga, se gukora ibintu ugasa nkaho uhiriwe. Biroroshye ko ijwi rikongora, atari ko burya uri umuntu w'igitangaza, burya bari urabarusha, burya bari rwose ntawe uriye nabo. Kandi mbibutse ko umuntu tuba duhiganwa nawe ni twebwe ubwacu, kuko ubuntu bw'Imana buri ku buzima bwawe butandukanye n'ubuntu bw'Imana buri ku buzima bwanjye. Niyo mpamvu utahiganwa nanjye, niyo mpamvu nanjye ntahiganwa cyangwa ntapiganwa nawe, ahubwo nkwiriye gupiganwa nanjye ubwanjye kugira ngo mbe ngere aho Imana yifuza ko ngera. Rero umwitozo wo gucisha umutima bugufi ni umwitozo wo guhozaho, cyane cyane ko Imana igenda itugirira neza. Dukomeje ku murongo wa 11 ngo maze ijambo ry'Uwiteka ryongera kunzaho riti, mwana w'umuntu curira umwami w'itiro umuborogo umubwira uti umva ko umwami w'iteka avuga ngo wari intungane rwose wuzuye ubwenge n'ubwiza buhebuje wahoze muri Edeni ya ngo by'Imana. Umwambaro wawe wari ibuye ryose ry'iciro cyinshi, Odemu na Pitida na Yoharamu na Tarushishi na Shohamu na Yasipi na Safiro na Nofekina na Bariketi ni zahabu. Ubuhanga bwo kubaza amashako n'imyirongi bwari wawe, mu mwinsi waremwemo byose byari biringani. Wari warasigiwe kugira ngo ube umukerubi utwikira, kandi nagushyizeho kugira ngo ube ku musozi wera w'Imana. Wagendagendaga hagati y'amabuye yaka umuriro, wari utunganye bihebuje mu nzira zawe zose uhereye umunsi waremweho kugeza igihe wabonetsweho gukiranirwa. Nanone ni imwe mu birongo ituma abantu bemeza ko ari Satani wabwirwaga ngo wari utunganye bihebuje mu nzira zawe zose uhereye umunsi waremweho kugeza igihe wabonetswemo gukiranirwa, wuzuyemo urugomo ruzanywe n'ubugenza bwawe bwinshi gutera gucumura. Nicyo cyatumye nkwirukana nkuwanduye nkagukura ku musozi w'Imana. Narakurimbuye wa mukerubi utwikira we ngukura hagati y'amabuye yaka umuriro. Ubwiza bwawe nibwo bwateye umutima wawe kwishyira hejuru, kubengerana kwawe niko kononye ubwenge bwawe. Nakujugunye hasi ngutangariza imbere y'abami kugira ngo bakwitegereze. Ububi bwawe bwinshi no gukiranirwa kuva mu bugenza bwawe byatumye wanduza ubuturo bwawe bwera. Nicyo cyanteye gukongeza umuriro ukuvuyemo uragukongora, maze guhindurira ivu imbere y'abakureba bose. Abakunzi bose mu mahanga bazagutangarira wahindutse igishishana, kandi ntabwo uzongera kubaho ukundi. Byaba ari umuntu buntu ubwirwa, byaba ari Satani, ariko turarebamo isomo nyamukuru cyangwa icyigisho nyamukuru ni uguca bugufi yewe n'ubwibone. Kuko gukubitwa hasi kose kurava ku kwibona, ku kwishyira hejuru, ku kwigereranya n'Imana. Imana itugirire ubuntu, iduhe umutima uciye bugufi umunsi ku munsi, umunsi ku munsi. Kuko ibi byiza birabagirana n'ubu budahangarwa byoroshye rwose ko byateza umutima kwishyira hejuru, cyane cyane igihe wibagiye ko nta cyiza na kimwe twiha tutagihawe n'Imana. Ni ikintu Imana idutiza ku bw'inyungu z'ubwami bwayo, ku bw'inyungu z'abantu benshi. Uko ikidutije rero ishatse ni nako yakitwambura. Ikindi umuntu ari fragile cyane, aroroshye nange vuba ngo aroroshye kurusha ikirahuri, ariko umuntu aroroshye ku buryo nta mwirato n'umwe wagombye kumuba, ariko kandi byoroheye imitima yacu kwirata. Umuntu ushobora kuryama bugacya atagihari, umuntu ushobora kwadukaho n'indwara ikomeye kandi yaririnze cyane, indwara ikamumara mu maso, ikamunga amagufa, ikamunga umubiri, ubwiza bugashira mu munsi umwe. Umuntu nta kirato namba yari afite, ariko biratworohera
rwose kumva turi bitangaza imana itutwikirije ubuntu bwayo bigatuma ibyo dukoze biduhira twakwisiga tukanoga twagenda mu nzira tukumva dufite imbaraga mu mubiri twakora tugahirwa byorohera umutima kwibona imana itugirira ubuntu ntitukibagire ko nta kintu cyiza na kimwe twihaye byose tubikesha imana dukomeje kuva kuri 21 ngo mwana w'umuntu ekeza amaso ye kuri Sidoni uhanurire uti Sidoni akenshi bagendanisha na Tiro uhanurire uti umva ko umwami w'Iteka avuze ngo dore ndakwibasiye yewe Sidoni we nzashyirwa hejuru mu gihugu cyawe maze bazamenya yuko ndi uwiteka ubwo nzabamaze kubahana nkiyerekana muri bo ko ndi uwera nzaboherezamo icyorezo mvushiriza amaraso mu nzira zaho kandi abakomeretse bazahagwamo bicishijwe inkota impande zaho zose maze bazamenya yuko ndi uwiteka kandi ntaho rihanda rizongera kuba ku nzu ya Isiraheli cyangwa umufatangwe ubabaza mu babakikijeho bose babasuzuguraga maze bazamenya yuko ndi umwami uwiteka uko niko umwami uwiteka avuga ngo igihe nzaba maze gukoranya ab'inzu ya Isiraheli mbakuye mu mahanga aho bari batatanirijwe nkiyerekana muri bo imbere y'abanyamahanga ko ndi uwera nibwo bazatura mu cyabo gihugu icyo nahaye umugaragu wanjye Yakobo bazagituramo biraye n'ukuri bazubaka amazu batere n'inzabibu bibereye mu mahoro igihe nzaba maze guciraho iteka ababasuzuraga bose bari babakikije maze bazamenya yuko ndi Uwiteka Imana yabo aya mahanga yishyiraga hejuru Uwiteka akayahana ntago yari intambara hagati y'Uwiteka n'abantu ahubwo icyatumaga bishyira hejuru babaga bazi kuko guhirwa no kugukomera bagukomora kubigirwa mana babaga basenga iyo Uwiteka rero yabakubitaga hasi bamwe baru buburaga amaso bakamenya ngo burya bya bigirwa mana byacu sibizima ahubwo Uwiteka niyo mana iyo niyo ntambara yari hari niyo mpamvu Uwiteka avuga ngo azamenyekana muri icyo gihugu nuko bango bazakubitwa hasi none nibamanuka bigirwa mana byawo bizaba bitsinzwe none Uwiteka ashyire hejo hanyuma hepfo dusoza turabona ko ubwoko bw'Imana buzongera kugirirwa neza bukagira amahoro menshi ngo bagatura mu gihugu bakirara bakubaka amazu bagatera inzabimu muri make bazaba batakikanga ikibi Imana ishimwe ko ijya iturwanira. Imana ishimwe ko itagiturekera hasi. Ushobora gusita ukongera ugasita ukagenda ugonga ariko Imana ishimwe ko itagiturekera hasi. Amaboko yayo arahari kugira ngo atwegure. Ushobora kumva aya magambo uyu munsi ubuzima bwawe buri hasi ariko ngiye wingire ko Imana yakubyutse. Imana iguhe umugisha urakoze kwa mu ijambo ry'Imana ugira umunsi mwiza.